Niba ukunda kureba filime z'Icyespanyol by'umwihariko z'urukundo zaba iziruhererekane cyangwa se zirangira, ndamya nashidikanya kuri Umugabo uri kubona mwiza cyane uteye neza ikirenze ibyo ariko kandi w'umuhanga mu byo akora umuzi. Ni Umugabo wamamaye nka William LEVY cyangwa se Wiri mu mwuga wo gukina filime ndetse no kumurika imideli. Uyu nguyu akaba ari uyu munsi ugiye kurebera hamwe byinshi byaranze ubuzima bwe. Nkwibutsa ko ingari channel 250 kora subscribe niba utarikora kugira ngo ujye ubona byinshi bitandukanye ku myidagaduro gusa. Tubonereho kandi ushimire nawe wabikoze. Nge nitwa anickabby. William LEVY wabonye izuba tariki 28 z'ukwezi kwa munani mu gihumbi kimwe magana cyenda na 80. Ubundi amazina ye yose ni William Gutierrez LEVY, wavukiye mu murwa mukuru wa Cuba ari wo Havana. Uyu mugabo akiri umwana yarezwe na nyina, icyo gihe ariko nyina akaba yari yarashatse undi mugabo watumvikanaga neza ku buryo amakimbirane yabo hiyongeremo n'ubundi bihe by'impinduramatwara ya Fidel Castro. Umwe mu baperezida bamaze igihe kinini ku buyobozi, William LEVY n'umuryango we baje guhunga umugabo nyina yari yarashatse, maze bajya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahangaha akaba ari naho bahawe ubuhungiro nk'impunzi za politiki. Hashize imyaka itari mike uwo mugabo we warashakanye na nyina yaje kongera kubabona, maze abasaba imbabazi, abasaba ko bajya kubana. Ari nabwo William LEVY wari ufite imyaka 15 yatangiraga icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye, gusa agezeyo yisanga cyane mu gukina umukino wa baseball, umukino waje gutuma ahabwa bourse yamujyanye kwiga kaminuza, aho yahisemo kwiga ibijyanye n'ubucuruzi. Ageze muri iyo kaminuza ariko William LEVY wari ugiye kwiga ubucuruzi yanatangiye kujya avangamo akajya kwiga uko bakina filime ndetse no kumurika imideli, kubera urukundo yari amaze gukunda gukina filime ndetse n'imyidagaduro muri rusange. William LEVY yaje kuva muri iyo kaminuza atarangije amashuri ye, maze atangira kwita ku buzima bwe bwite ashaka ku buryo yakwibaka mu bijyanye n'imyidagaduro. Ahangaha akaba aribwo yatangiraga noneho kubyiga byonyine, yiga muri amwe mu mashuri hano atandukanye harimo nka Miami, Los Angeles ndetse na Mexico. Muri icyo gihe William yari akiri kwiga ibyo gukora amafilimi ndetse no gukina, nibwo n'impano ye yaje kwigaragaza bitagoye. Hano yongeye n'uburanga bwe, atangira kubona akazi koroheje mu makampani akomeye, maze atangira kugaragara mu biganiro bizwi nka reality shows cyangwa se filimi zikorwa bagendeye ku kuri. Ibi ngibi byacaga kuri Telemundo. Ibi biganiro William LEVY yagendaga agaragaramo nibyo byamuteguraga kujya mu marushanwa n'ubundi yategurwaga na Telemundo. Aya marushanwa umuntu wese watsindaga avuye muri ibyo biganiro yahitaga asinya amasezerano y'igihe kirekire n'iyi televiziyo yo gukina filime bya nyabyo. Ahangaha William LEVY yaje kuyatsinda bitamugoye, kubera yuko uretse no kuba yarize gukora amafilime cyangwa se no kuyakina, yari asanzwe afitemo n'indi mpano yiwe. Ibintu byatumye aya marushanwa nyine yatsinda byoroshye, maze atangira umwuga wo gukina filime uko nguko. Rwanda ariko nubwo gukina filime byahiriye cyane William LEVY ndetse bikanamwamaza, kumurika imideli nabyo byagize uruhare rukomeye mu gutumbagiza izina ry'uyu mugabo, cyane ko William LEVY wari ukiri umusore muto yari azi neza ko umubiri we wubakitse ndetse n'isura ye byakenerwa cyane. Nuko nawe atangira gufatirana umugabo wo gukina filime, maze filime yose agaragayemo akagaragara mu myenda myiza, ingendo nziza, inseko nziza ndetse anasa neza, mbese ku buryo abantu benshi bajya mu akazi mu bijyanye no kumurika imideli babaga bamubengukiye muri filime yagiye agaragaramo. Filime za novela za mbere umugabo yagaragayemo harimo nkitwa Forget Never and Cornered ndetse na My Life Is You. Izi zose ariko yazikinaga atari umukinnyi w'imena kuko yarakinjira mu mwuga. Mu myaka yagiye ikurikiraho abatunganya filime bagiye bakunda imikino ya William LEVY, maze atangira guhabwa role zikomeye, aho yagaragaye nko muri filime zakunzwe kandi zikamenyekana hirya no hino ku isi zirimo nka Domes with an Angel, benshi twita My True. Iyi ikaba ari filime yatangiye kujya hanze 2008 maze ikaza gusozwa muri 2009. Don't Mess With An Angel cyangwa se Marichuy nk'uko bamwe bakunze kuyita, ni filime igaruka ku buzima bw'umukobwa witwaga Marichuy, uba ukiri umukobwa muto warezwe mu kigo cy'imfubyi ariko akaza gutoroka mbere y'uko izi isabukuru y'imyaka 15, maze akajya gushakisha ubuzima bwe hanze y'icyo kigo yarerwagamo. Nyuma nibwo aza guhura na Juan Miguel San Roman, uba uri umuganga w'indwara zo mu mutwe. Abombi nubwo baca mu nzira zikomeye mu bihe by'urukundo rwabo, filime yirangira abanye ndetse bafite n'abana. Uretse Don't Mess With An Angel, mu mwaka wa 2009 William LEVY yongeye kugaragara mu yindi filime y'uruhererekane nayo yakunzwe cyane, iyi yiswe Sauti Radio. Ni filime igaragaramo indi byamare nka David Zupeda ndetse na Jacqueline Bracamontes. Mu mwaka wa 2010 kugeza 2011 William LEVY yongeye guhura na Mate Peroni, uyu bakinanye muri filime Don't Mess With An Angel cyangwa se Marichuy, maze bakinana mu yindi filime nayo yakunzwe n'abatari bake. Ni filime yiswe Triumph de la Mort cyangwa se Triumph of Love, filime igaruka ku nkuru y'urukundo hagati y'umukobwa uba ukiri muto wifuza kuzaba umunyamideli ukomeye wabigize umwuga, hamwe n'umuhungu ukomoka mu muryango ukize ukora mu nzu yo kumurika imideli.
kongera kugaragara muri filimwe na Mate Peroni bakina bakundana biri mu bintu byatije mu rindi nkuru zari zaragiye hanze nyuma ya filime Domes with an Angel izizavugaga yuko Levy yaba arakundanye na Mate Peroni mu ibanga kuko yari afite umukunzi uzwi ariwe Alexander Gutierrez bakundanye kuva 2003 ibi ngibi byatumye yaba ku ruhande rwa Mate Peroni ndetse na William Levy bose bagira ibibazo n'abakunzi babo icyakora nyuma biza kurangira burumwe asubiranye n'umukunzi we bakavuga yuko ari inkuru z'impimbano ndetse n'amafoto yagiye ajya hanze bari kumwe bakavuga yuko babaga bari kumwe mu bintu bijyanye n'imishinga yo gukina filime nyuma y'iyi filime Triumph of Love cyangwa se Triumph de la Mort William Levy yagaragaye mu indi filime nayo yabiciye bigacika kuri telenovela yitwa La Tempestad cyangwa se The Tempest ni filime akinamo n'abandi bastari bimena nka Miss Swiss 2010 Himena Zimena na Varete Rosette ndetse na Ivan Sanchez ntabwo ari amafilime ya novela gusa ariko uyu mugabo agiye agaragaramo kuko yanagaragaye mu mafilime y'i Hollywood atandukanye nka Girls Trip Addicted Stall ndetse n'izindi nyinshi icyakora kuri ubu ngubu ibyo gukina abandi filime yabivuyemo maze atangira nayo gukora amafilime ye mu gihe gukina byo asa n'uwabigabanyije nubwo William Levy na Elizabeth Gutierrez batigeze basezerana imbere y'Imana aho bombi kuva babyara umwana wabo wa mbere 2006 babana nk'umugabo n'umugore nkaho hari icyo babuze ariko ibyo gushyingiranwa bisa nkaho bitari muri gahunda zabo kuko bavuga yuko uko babanye yabikunze kurushaho uyu mugore Elizabeth Gutierrez ni umunyamerika ariko ufite inkomoko muri Mexico akaba na umwe mu bakinnyi bakunzwe kandi bakomeye muri filime za telenovela aho ushobora kumuzi nko muri filime nka El Fantasma de Elena cyangwa se Eleni's Ghost umuzimu wa Elena mu Kinyarwanda ndetse n'izindi tukivuga ku mubano wabo mba ariko umubano wabo wavuga ko ari umubano utamenye ibyawo kubera ko gukina filime kwa burumwe kandi z'urukundo biri mu bintu bituma bahora bashwana kubera gufuhirana uku kwato na hato bagashwana bakongera bagasubirana ariko kenshi bikaba ariko William Levy ari ushinjwa guca inyuma cyane umugore we aho nk'urugero 2014 byamenyekanye ko William Levy yakundanaga mu ibanga na Miss Wisi 2010 Zimena na Varete uyu bakinanye muri filime La Tempestad ni ibintu byazanye umwuka mubi mu muryango we ndetse icyo gihe Alexandra Gutierrez yafashe umwanzuro wo gutandukana na Levy burundu icyakora ntiyabikora nyuma gato y'uko ibingi bimenyekanye kandi Jacqueline Bracamontes wakinanye na William Levy muri filime Salt Radio nawe yaje guhishira uburyo ubwo bakinanaga filime William Levy yamuteretse ndetse akamusezeranya yuko agiye gutandukana na Alexander Gutierrez uyu wari umutwitiye umwana gusa icyo gihe ngo Jacqueline wari warihanganiye ko yari afite undi mukobwa bakundana amaze kumenya ko Alexander Gutierrez atwite yese ahitamo guhagarika umubano we na William Levy nubwo William Levy yavuzwe guca cyane nyuma umugore we uyu mugore benshi bahamya ko yaba amukunda cyane urukundo rudasanzwe bitewe n'uko guhora mwihanganira uko buryo nubwo bashwana byato na hato atajya afata umwanzuro wo gutandukana nawe burundu ku mpamvu umugore akunze kuvuga ko biba ari ibintu ngo byahise cyane kuko n'ubundi izo nkuru zose z'abakobwa bose buriya muri bagenda akundana nabo amakuru yabyo agenda agenza ariko byarangiye bitakunze kubaho ngo uyu mugore amenye ko William Levy ari kumuca inyuma n'umugore byako kanya ngeze ngo bariko ni couple mu bigaragara ku mafoto cyangwa se mu ruhame ari couple igaragara nk'ifite urukundo couple ibanye neza ifite abana kandi nabo beza ari umuhungu wa w'imfura mwiza cyane musana se myaka 15 witwa Christopher Alexander Levy ndetse n'umukobwa wawe ariwe bucura witwa Kairi Levy reka ngushimire cyane wewe twanye muri kiganiro aho twagarukaga kuri imwe mu byaranze ubuzima bwa William Levy umugabo mwiza cyane kandi ukunzwe n'abatari bake by'umwihariko ku gitsina gore nge nitwa anickabby iyi ni channel 250 kora subscribe niba utarayikora kugira ngo ujye ubona byinshi ku myidagaduro tubonereho kandi dushimire nawe wabikoze tunakwibutse gukanda ku kazogera niba nabyo turabikora kugira ngo ujye uwambere kubibona hagati aho ngaho nitwa anickabby ku mbuga nkoranyambaga zanjye zose kumfollowinga ni ibintu bitajya bingwa nabi habe namba ibihe byiza.